Agasobanuye kacu k'uyu munsi tugatangiranye n'umukobwa wari wambaye imyenda y'ubukwe, bigaragara nkaho ko agiye gukora ubukwe ari kumwe na mugenzi we arimo amuzungurutsa, bigaragara ko bishimye, ari kumubwira ati uyu munsi ngiye kuba nagukorera siripurize utigeze umenya mu buzima bwawe. Urabibona umugore yamwegeje imbere gato, arangije amufungura igitambaro mu maso ahita amuhirika, umukobwa arakumbagara agwa hasi mu manga mu muhanda yikubita hasi. Manange umukobwa asigara aryamye aho ngaho, wa wundi wari umuhetse asigara yivugisha ati ugiye kuba wapfa sha, ati urebe ukuntu wari ugiye kudutwarira umugabo, nta n'isoni genda upfe nurangiza umugabo asigare ari umushovari. Asanga umukobwa yakoze impanuka yaguye kandi yambaye n'imyenda y'ubukwe, arangije avayo yirukanka ahita atangira gutabara wa mukobwa. Aramubwira ati bimeze bite ko mbona waguye, bite byawe mukobwa mwiza? Ati haguruka haguruka turebe ikibazo wabashije kuba wagira. Ati byagenze gute mbwira. Ati manange we, ati mbabara nsobanurira. Umukobwa ati ni mugenzi wanjye wabikoze, twari turi kumwe yarambwiye ati ngiye kunkorera surprise ariko arambeshya. Umukecuru ati manange we, mugenzi wawe wabikoze? Ndumva umutima umvuye muti kubera iki abantu bahindutse. Umukobwa ati umukecuru bimeze bite? Umukecuru ati manange ndi kubyumvisha neza ko ari mugenzi wawe wakoze ibi bintu, ugiye no gukora ubukwe umukobwa mwiza. Nuko wa mukobwa yitegereza umukecuru ati ariko mukecuru kubona atari ubwa mbere nkubonye. Umukecuru ati wa mukobwa uri mu biki, uri kumbwira si ubwa mbere mbonye, wakoze impanuka ufite ubukwe wowe nta kintu witayeho koko? Nuko umukecuru ati gusa urambabaje mukobwa mwiza, ati none se nta kibazo wagize? Nuko mbona umeze gutya ugiye no gukora ubukwe. Umukobwa akomeza kwitegereza umukecuru byarimo aravuga, gusa umukobwa yari gukurura ahantu azi uyu mukecuru simbi. Arangije aramubwira ati njyewe ndakuzi. Umukecuru ati unzi yese ko ari ubwa mbere mbonye muri uyu muhanda wa mukobwa we nawe? Ati bimeze bite? Ngiye ko ntuye mu cyaro cya kure mu bantu bigendera ku mashovare, kandi uko ndi kwitembera muri uyu muhanda bimeze bite? Umukobwa ati ngewe nyamara aha hantu mbwiye utuye twarahatuye ngewe na mama wanjye yitwa Mariya. Umukecuru abyumvise aratangara ati mana we, mbese uri uwa Mariya? Yesu we, uracyariho? Umukobwa ati ndacyariho, nari ngiye no gukora ubukwe, twarahatuye ahantu rwose ndabona atari ubwa mbere nkuzi. Umukecuru ati yo burya ni wowe uri umukobwa wa Mariya? Ati se harya witwa nde? Umukobwa ati nitwa Celine. Ati mpobera we, ati ndakwibutse disi warakuze. Umukobwa ati niyo mpamvu nakubwiye ndakuzi, tongera umobere mukobwa mwiza. Ati nakwibutse mana we, uri igikobwa cyiza sha, wabaye cyiza. Ati biranshimishije kuba ukiriho mana we. Ati mana we subu mbuze icyo mvuga. Ati yo warakuze ugiye no gukora ubukwe? Umukobwa ati ngiye gukora ubukwe rwose mukecuru. Nuko barahoberana bizihiwe. Arangije aravuga ati ariko nyine ndi kubabara. Umukecuru ati ngwino ngutabare, ngwino mbanze ngugeze kwa muganga n'ibindi nabikora nyuma. Baratwereka umukecuru yafashe umugeni abasha kuba yamushyira inyuma muri ka kagare yari atwaye ku ingamiya ze arurira kugira ngo abe yabasha kumuha ubutabazi. Umukecuru ariko kwivugisha ati atareka abantu b'iki gihe barahindutse manange, tereka mbashe kugutabara mukobwa mwiza. Umukecuru atwaye amashovare agenda ari kumubwira ati ihangane kandi uraza kumera neza. Umukobwa ati ndumva ameze nabi. Umukecuru ati ihangane tugiye kugerayo, ihangane tugiye kugerayo. Mu muhanda ntabwo byemewe yuko amashovare ahanyura. Barahageze basanga umuntu ukora mu muhanda ari kumubwira ati hagarara aho ngaho, ntabwo byemewe kunyura aha ngaha. Umukecuru ati tubabarire umunetse umugeni wakoze impanuka rwose, mbashije kuba namujyana kwa muganga nta bundi butabazi buhari. Umuntu ukora mu muhanda yarabirebye abyumvishije, arangije arababwira ati ngaho nimutambuke ariko mubashe kuba mwahanyura vuba vuba. Umukecuru yabwiye ingamiya zihute vuba vuba kugira ngo zibe zabasha kuva mu muhanda. Baratwereka ku rundi ruhande uwo mukobwa uza asatira umuhungu niwe witwa Celine. Yaje yegera umutipe witwa Enoch ati bite bimeze bite ko uhagaze aha ngaha se Enoch? Umutipe ati ntegereje umugeni wanjye ariko ndi kubona nyine yatinze, sinzi ikintu
yabaye kandi nta nubwo ari kumfata kuri telefone. Serine aramwegera ati muhungu mwiza turakeye wambaye neza. Enoki ati kuri kumfataho bimeze bite? Umukobwa Serine ati ntabwo ubizi ko nkukunda se? Ndagukunda cyane rwose niyo mpamvu ndi kugukora. Umutipe Enoki ati urabizi neza kuri ex wanjye kandi byarangiye? Ati babarere cyane rwose. Nuko Serine ati ariko igihe ntere nkubwira yuko nkukunda ntabwo byumva. Ati nta nubwo ubona ko umukobwa atagukunda. Umutipe Enoki aravuga ati umbabarire rwose narakubwiye yuko ibyanjye nawe byarangiye. Nuko Serine aramubwira ati wowe ushaka kundutisha uriya mukobwa ko kumeze kuriya kandi nta nubwo agukunda ngenda nabizi rwose mfite ibihamya. Umutipe ati wawu ubizi gute se ko atankunda ufite ibihe bihamya? Serine atangira kumwikoreshwa ati nyine uzi yuko uriya mukobwa wawe aguca inyuma n'undi mutipe. Enoki aramubwira ati se ntabwo bavuga utankoraho basi? Nuko umukobwa ati kugukuraho se ni ikibazo kandi urabizi yuko nkukunda atahubwo umva nkubwire ibintu byakwereka yuko atagukunda. Aramubwira ati Enoki ntabwo wambwira utankoze hose? Umukobwa ati ariko wowe kugukuraho ni ibintu bya danje ko ndi kubona wabigize ibintu by'ikibazo. Enoki aramubwira ati rero mva mukobwa we ndakwiyamye ati mva reka nkubwire rwose reka nkongorere ibintu byabaye kugira ngo umenye yuko Serine atagukunda. Reka nkongorere uzi yuko yakoze impanuka ari kumwe n'undi mutipe ari kuguca inyuma. Enoki arangira aramubwira ati ngo ndekura. Yumvishe telefone imuhamagaye ajya kuyitaba. Arangije yumva ni Serine imuhamagaye ati sheri rwose mbabarira untabare nakoze impanuka. Ati ni umukecuru untwaye ntabwo nzi n'ahantu anjyanye gusa nyine anjyanye kwa muganga niko ambwiye atagiye kuntabara. Umutipe ati bati nimureka nze ndangira ahantu muri wakoze impanuka gute byagenze gute? Umukobwa akimusobanurira ahita ahwera kubera ko yari yamanutse ahantu harehare rwose yamenetse n'umutwe. Araza ahita abwira Serine ati uzi yuko ibintu wambwiye bishobora kuba ari byo? Yakoze impanuka reka njye kwa muganga njye kumureba. Serine ati Enoki. Umukobwa Serine ahita agira ubwoba yanarakaye ahita yirukanka cyane. Enoki ahita ahura na cya kindi kigenzi cye cyabikoze. Ngiye tahagarara ngaho uri kujya he Enoki? Ngiye kureba umukunzi wanjye yagiye kwa muganga akoze impanuka. No ti wowe calm down tuza. Ti wowe n'ibiki? Umutipe ati genda hera nkubwira ariko ngiye kwa muganga ntabwo byumva. Ati umukunzi wanjye yakoze impanuka. Ati yakoze impanuka uzi yuko impamvu yabiteye se ari gukora impanuka? Umutipe arangije aramubwira ati hagarara nkubwira umukobwa yari ari kuguca inyuma ari kumwe n'undi musore ahita akora impanuka. Umusore aramubwira ati wowe ibintu muri kuvuga muhuje na Serine mufatanyije uwe mugambi? Wa mugenzi aramubwira ati ntabyo. Arangije aravuga ati ndabimenya nimagera. Ahita amutangira aramubwira ati wowe rero nawe zingara gukunda tubundi wowe ntabwo ubone ko Serine agukunda bite byaba? Arangije aravuga ati wasanga ari namwe mwabikoze tereka ngero ndebe. Ako kanya Serine yahise aza niyagatera n'umujinya mwinshi ahita aza abwira wa mugenzi ati wowe gahunda nakubwiye ngo ukore kuki utayikoze neza? Wa undi aramubwira ati njyewe ntabikoze. Ati se nimba wabikoze wakoze iki ko bamuhamagaye bamubwira yuko bari kwa muganga? Ugumva amafaranga nakwishyuye? Uransubiza umukecuru ati njyewe ibyo nagombaga gukora nabikoze. Umukobwa atumva nkubwiye niba utanabizi harapfa umuntu gusa amafaranga anyura yansubiza. Umukecuru abwira umukobwa ati njyewe rero simbizi. Uwo mukobwa uri ku ruhande ari kubabwira mukore subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana umunsi ku munsi. Umukecuru abwira umukobwa ati wibuke yuko aya maraso uri kuvuga ameneka uriya mukobwa ni inzirakarengane. Ahita amufata ukuboko bashaka kurwana. Ati wowe nta n'isoni urambwira gutyo kandi izi n'amafaranga njye naguhaye nibyo nakubwiye gukora utanabikoze nta n'isoni. Agiye kugenda ahita amugarura ahita amubwira ati umva nkubwire muko utankanga rero uzi yuko uri gukora amakosa rero nagufashe nawe urangije ubigira nabi. Umukobwa ati nigira nabi ibintu nakubwiye gukora se wabikoze? Tiburetse ahubwo tugende uransobanurira. Uwo mukobwa muri kubona aho ngaho ari kubabwira ati izi nkuru tuzishyiraho kugira ngo zibe zabasha kubigisha
murakoze cyane. Baratwereka umutipe Enoch yaje kwa muganga vuba vuba n'iyagatera, arangije ahasanga umukecuru ahicara mu mazi ati umurwayi urwariye hano w'umugeni ntabwo wamenya ahari. Ako kanya Celine nawe yahise aza ahita yifatisha kuri Enoch ati ndaje nyine turebe Celine ikintu yabaye ari hehe saho. Umutipe Enoch aramubwira ati wowe ndakubwiye ngo uze ahangaha, ngeze nkubwira ngo uze umfashe. Nuko umukecuru ati abundi mwebwe muri mu biki, muri gusakuriza umuntu wirwariye wakoze impanuka bimeze kuriya. Celine akomeza abwira Enoch ati nyine urabizi ko ngukunda, ngiye naza nkagufasha no muri situation yose waba urimo, tukareba n'uwo mugeni wawe ikibazo afite. Enoch arangije aramubwira ati njyewe nakubwiye ngo umfashe wa mukobwa we, ati uzi yuko mushobora kuba ari mwe mbwe mwakoze ibi bintu. Celine ati njyewe urabizi yuko ibyo bintu nabikora, ndetse rwose sinabikora mbabarira. Umutipe Enoch arangije aramwishikanuza aramubwira ati mvaho ndikura, none se njyewe nigeze nkubwira ngo mperekeze ko aribyo nkubaza? Celine arangije amubwira ati rwose mba nkubwire. Enoch amwishikanuje yigendeye. Celine yahise afata ikivaze cyari kiri aho ngaho kirimo indabyo agikubita Enoch mu mutwe, ahita arambarara aho ngaho aragwa. Koko ibyo Celine yavuze yuko ashaka kuba yamena amaraso yari yabikomeje mu mugambi. Yahise ahura na wa mugenzi we asanga yamukubise hasi, aramubwira ati mfasha tube twasunikuye umuntu, ahubwo wowe genda ujye kujijisha uriya mukecuru atamenya ibibaye. Umukecuru yarasohotse, akibona uwo mugore ahita yibwira yuko ari wa wundi Celine yamusobanuriye, kandi koko ntibyambwiye tuwoje kumara icyanga. Ibintu mwakoze murabizi, tuzi yuko mushaka kubihanirwa. Wa wundi arambwira ati wowe se bite byawe? Ibintu uri kumbwira rwose nta n'ibyo nitayeho, nta nubwo bindebe. Cyambere ni uko nshaka kumenya aho Celine ari. Ati kandi n'ibyo tuziranye byose ntabwo ubizi, wowe ntabwo uzi icyabaye. Umukecuru yaramwegereye ati koko uri dayimoni bigeze aho ngaho? Celine barakwereka yakuruye Enoch amujyana ahantu muri puberi basanzwe bajugunya imyanda aho ngaho kwa muganga. Celine yahise afungaho, Enoch asigara aho ngaho muri iyo puberi. Umukirina ukora aho ngaho yaraje muri iyo puberi asanga Enoch aryamye aho ngaho, aravuga ati mani bimeze bite ko mbona uryamye hano muri puberi, byakugendekeye gute? Enoch arangira avuga ati simbizi nanjye rwose, sinzi ikintu cyamfashe, sinzi ikintu kiri kundya mu mutwe, sinzi ukuntu byagenze, ese nisanze gute aha ngaha mu plateau ko ndibona nyine se nanyura aha ngaha ndabizi, byakugendekeye gute? Enoch aramubwira ati ngiye mperuka nza hano kwa muganga nje kureba umurwayi, sinzi ukuntu byagenze rwose pe, nanjye sinzi mbizi. Ati ahubwo mbabarira ube wamfasha umujyane ubashe kureba ikibazo nagize. Umukirina yaramufashe aramujyana, atwereka aho ngaho wa mukecuru arimo aratongana cyane na wa mugore ari kumubwira ati mwebwe abakire muri abantu babi, mwumva yuko ibintu byose mushaka mwahita mubibona, muri inyamaswa. Wa mugore ashaka kuza amubwira ati nyine wakabizi, ahubwo nawe ukomeza kubyibangamo nakugirira nabi. Umukecuru yamukubise urushyi, maze kumukubita urushyi wa mukobwa Celine urwaye witwa Celine urwariye muri karindwi yaba ari hehe ngo mufashe ko nshaka kumugeraho cyane, nkamureba ukuntu ameze. Ati yo nta kibazo, urwaye arwariye muri hano niho hari karindwi, ujye kumureba. Umukecuru ntabwo yari azi yuko umuntu yohereje mwaho ngaho kureba Celine ahubwo ari nk'imbwa ujugunyiye amagufa. Umukecuru yamuretse arinjira, wa umugore nawe asigara aho ngaho azi ibijya mbere ko bari kumutaha. Umukecuru agasigara atonganya wa mukecuru wundi, ati ibintu mwakoze sibyo. Enoch yahise aza n'iyagatera asanga wa mugore wajugunye Celine hasi w'umukecuru ari aho ngaho, ahita amubwira ati mwebwe murabizi ibintu mwabashije kuba mwakora, ndikwereke muri abagome bigeze aho ngaho. Tuzi n'ikindi, ngiye kuguhamagarira polisi zize zikurikirane ibyawe. Umukecuru wa mugore nyine ashaka gutambuka ngo agende, arambwira ati hagarara aho ngaho
baba se nyine ubashe kuba wasobanura ibintu wakoze, ndabizi neza namenye ko ari mwebwe mwabikoze. Nuko umukecuru ati Serine yambwiye yuko ari uyu mugore umeze gutya wabikoze. Ati what, niko yakubwiye? Yabimbwiye rwose, n'iki kigore cyahoze kiri kuntuka kimbwira nabi ngo ni igikire, ngo cyabasha kuba cyakorera buri kimwe. Nuko umukecuru akomeza abwira Enoki uburyo byagenze n'uburyo yamutwaye kwa muganga, yamusanze mu manga. Enoki arumirwa aravuga ati ibi ntabwo mbyumva neza, ibyo nakekaga nibyo koko, niwe wamujugunye? Umukecuru araho arumirwa. Ndagusaba gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo tujye turushaho kubana umunsi ku munsi. Nimba wakunze iyi nkuru usige comment, uzashyireho ikindi gice. Murakoze cyane, ndabakunda.